Bayisabe muri aho. Ariko hey, tugaruke gato. Amakuru yandi ateye ubwoba avuga ko Jihadi nimugoroba yakiriye abagabo bambaye amasuti, bambaye amakoti, baje kumuhata ibibazo. Ibibazo baje guhata Jihadi bitandukanye n'idosiye ya Yampano ni ibihe? Bimeze bite? Amakuru ava mu ndeba kure za Godfather, arababwiye ngewe ko buriya mfite naje gusanga bavuga ngo abategetsi, ngo imboni z'abategetsi bakomeye nibamaneye ko babona aho rubanda rusanzwe turebesha amaso yacu. Naje gusanga Godfather ntagomba kugira za maneko kugira ngo nanjye mbe umuntu ukomeye. Ntabwo narebesha imboni zanjye nkamwe sha. So amakuru yavuye mu nda y'isi, muri magma zo muri volcano, murabizi ko ngiye mva za Goma. Amakuru ambwira ko nijoro Jihadi yaraye ahaswe ibibazo. Munyumve neza cyane, mutapinge screen. Janine yaburiwe irengero. Mutapinge mwese mwakoze kuri iyo goro. Ubu mwabanye tuno tuntu turi kuri goro. Ubu nta muntu ufite ubushobozi bwo kuvanaho intasera, nta muntu ufite pati kariya kantu, nta muntu wabivanaho. Abantu 1400 mwese muri abahanya, muri abatindi, Yikurira. muri abakene, mwishimisha urujo. Yii, ndabavumye. So ubabaye najye kundega muri RIB. Iyo mbatukiye muri rusange gutya, ntawe ufite uburenganzira bwo kundega, nta kigize icyaha. Hari uwo navuze izina? None se ntimuri abahanya, ntimuri abatindi? Hari uwo nahamagaye hano? Simbatukiye mu rugo rwanjye. Muri Amerika iyo usanze umuntu muri property ye, yemerewe kukwica akakurasa. Kandi njye ndi muri Amerika, muri kuri pano yanjye. Motherfuckers, uwo bibabaje atumuke kuko ntimuri kunkandaho. Ndavuga abari hasi, abari hano hejuru muri aba VIP, mwaje mwatumiwe kuko nabahamagaye hano hejuru. Urumva, abari hasi mwese mufate musumba zose. So Dumba rero, umva ikintu gitangaje. Amakuru angezeho ni uko ngo mu kanya, mu ruturuturu, mu gicuku, ahagana saa 6, ahagana saa 2 za nijoro, haje abagabo bambaye amakoti, maneko, ziza guhata umuntu bita Jihadi ibibazo. Bamusanga he? Bamusanga ahantu afungiye, kuri burigade. Wabimenye gute harya? Nzi Godfather, narakubwiye ngo ubu ngubu turi kuvugana nazanye tekinoloji yo kugira amaneko z'intozi. Sawa. Ubu mfite amaneko z'intozi. Uri kunyumva? Mm. Amakuru angeraho ngo ni uko Jihadi mbere y'uko akatirwa imyaka, iminsi 30, ngo Jihadi yaraye ahaswe ibibazo. Bifite amatsiko y'ibya mutapinge. Ubu nshaka nababwira ngo ndafunga space nongere mfungure undi, mwagaruka kugira ngo mwumve ibi bintu Jihadi aregwa du. Ibi bintu sinabivuga ndi gukina akagemu. Ibi ngibi. Urabyumva ute? Eh, mbere yuko tubikina naba mbasuzuguye mbigenje gutyo oya, mu rwego rwo kugira ngo nanjye ngire akantu. Wabivuga ukina game. Mwe muretse gato.